Iziragiye abana inkoni irarisha, ngo iziragiye abagabo inkuye ikaganira, ngo bambariye bambeshya ngo urugamba niruza ruzamara amashumba, ngo zirimo iyanya n'aba hino nanga ikina n'amayogi. Babaswe n'indoto nta ndoro bigirira, nka barya bamenye ibyo gucudika mu ngeso zo gucumura. Gira uti ahubwo iyo nje nyenyeye urweranogeza urwererane rwoga ijuru ry'u Rwanda, nkaba uw'ingenzi mu bandi w'ababyeyi banjye bishimira inshuti zikandata mu mihigo, maze iyo mashyi yanyu akabihamya. Murakoze, murakagira Imana. Umuhurura ntuzatuma abasore b'iwacu bakomeza guhuririra abakobwa b'iwanyu. Mubyeyi mwiza rero, ndagira ngo nkundire unyakirire iyi nkuyo. Urakoze mwana wanjye, kira umugisha wa kibyeyi. Urakoze, urakagira Imana. Umwanzi ukanga imbeba 100 zirakamurira ikofi. Ndagira ngo nkubwire ngo aragapfusha iradiyo yumvire gaha amakuru. Reka nyisingize nasiganye nayihawe na mibabwe arambirije kuri Nyundo. Intare yanteye umutima urandya, ndahungetwa nenda kwikubita hasi, ariko yubuye amaso irebye umubyibuho wanjye igira ubwoba irirukanka.